kumwana ngiye ibintu by'ubukomisiyoneri ngiye kubireka ubona mpera kuwa mbere kuwa kabiri ngenda nirukanga nshaka gutya ariko nkaraburiza bikarangira nta n'ikintu nkuyemo ngo reba nk'ejo bundi nashyiriye wa mumeri yanzu nyine ya etaje urabizi ari komisiyoneri ya miliyoni 2 ndamujyanye barumvikana anshi inyuma numbaza uburyo yabonye nimero abaramuhamagaye muzayangira hiye aho ko mbona bigenda biba bimeze wose heruka iki karuko uri kunseka aho hari ikintu heruka ejo bundi na komisiyoni ikibanza harahirye haruguru uri kumva noneho wabana amafaranga yanjye yose barayariye baramba none se kukiri kunseka twarayankwereye wumva nta kintu nawe bakuyemo twarayankwereye arakazi gahari ko komisiyoni abagore abagore murakumva abo se bankuje bo ntabwo bari abagore nanjye abayariye n'abagore ngo bazajya gutuma umugore umuzanira nanjye ujya wemereye abayariye n'abantu ugukatirwa n'imyaka na buri wundi hugwa abagore basigaye bari ejo wenda umukobwa ametse kurangira ahantu bikora nka gikomisiyoneri ase mukora amangaya yivugisha ngo nubwo bwongereza bw'ubuswahili ntabyumva ndamureba umukobwa umukobwa akuna murya amafaranga umukobwa satahe hehe umuntu azamushaka mu komisiyoni nturise ko ubukomisiyoneri bwahoze nawe twamukomisiyoni nk'impanda bajya bacamo ahubwo ikintu nimba usigaye ukomisiyona abantu ahubwo baragufunga baranamufunga baragufunga ubusa abantu bakomisiyona abantu byose abantu ubucuruzi bw'abantu bwaranaciwe ariko buriya rero ubukomisiyoneri bujya amafaranga tubugumemo dukore nka genge ugume mu bukomisiyoneri kuva watangira ubukomisiyoneri mu mwaka wa 2 izi nkweto uretse ko wenda bazisimbuje rimwe zari za kabiri zimwe ariko zirenze cyabiri bakanaguherekeza vuga ngo reba ni pantara yambaye komisiyoneri wawe ariko mu gihe ko nyihara uwo ishati sindabyanze ishati ahita ndabyanze ariko ndayifite kandi we nanjye nibyo ngubyati nyine uri kumwe mu komisiyoneri nta kintu kirimo ari gumemo kizaza aya na ubu se nimba urugero reka tuba urugero ejo na komisiyoneri miliyoni 5 abagore baragenda bagasore bagenzi banye ngo turirira turayamara reba nani pantaro ngira yo kwambara nani nuza nani umupira muzima ngira nukwirwa mu busurengeri kuna komisiyoni uri kubaga amafaranga yarimo gute kuko kubise abiro bajyango ni nabyo reba umusatsi nawe wamereye ngo bakorese bya amafaranga ubukomisiyoneri bw'iyi minsi bwaje makajagari uri kubitariya ngo uriya n'umukomisiyoneri wahura n'abakobwa ngo n'abakomisiyoneri wahura n'abasaza ngo n'abakomisiyoneri oyo waravugisha ukuri sha wowe ushaka wajya no kwiba byana kubera wowe ushaka yarari ikibazo nta kibazo nzagiye n'ubundi nose n'ubundi bukomisiyoneri ko nta kiri bumariye ase wowe wavuga ko bukumariye reba boda reba hano reba boda yarahengamye ipantara yaracitse umusatsi wayango n'uwarukosha iyi ni style ahubwo tubwira ibyo by'abakobwa b'abakomisiyoneri urukomisiyoneri we tubwiye by'abakobwa b'abakomisiyoneri aho komisiyoneri n'abakomisiyoneri cyangwa bashaka abakomisiyoneri baba bashaka abakomisiyoneri bakunda guca no mu mihanda nko masaa 8 saa 9 barimo baratambuka bashaka abakomisiyoneri abakobwa baryama amafaranga shareka nkubwire ikintu cy'ubukomisiyoneri nkimazemo imyaka irenga 10 ariko reka nkubwire zarinda usaza umeze gutyo no guma gutyo ahubwo rero barasitana baganga bari neseketi ya ubungu binze tuzayikora neseketi ya ubunone binze turayibona koko shanye mbira ikibazo wongeye ukambaza koko nago wibuka ahantu hose twiretse twabuze inzu ariko noneho inzu zisigaye zarabuze we zarabuze sinzi niba noneho tuyibona none ndi hari ahantu kunura muntu abadutesha umutwe bya buri kanya ndabyanga umve ngo ndabyanga ariko iwaze ntago wabyanga kundusha ariko hari imbere bambwiye ko hari amazu meza reka durebe tuhasimbukire twagiye turenda reba n'amasaha arimo aragenda burimo buranira na telefone yanjye igiye umva none mwarigenje noneho bari haradukuramo igihombo cyose twari tumaranye iminsi ko ndeba ari n'abamaje karasa nk'amabici neza gusa ndakubwiye ahantu hareba amafaranga n'ibiranga kubera ko inzara nanyishe bya burundu maze iminsi inzara yarayishe ababyo bimeze bite ni sawa mabuja biragenda shani sawa kabisa
none se ko twashaka kubabaza nta kibazo kubaza bari baturangiye ngo muri abakomisiyoneri aho tumazemo imyaka 10 komisiyoneri imyaka 10 rwose turayihiritse turi uyu ni umukomisiyoneri umukomisiyoneri bya burundu abakomisiyoneri bambaye imyenda imeze oya iyo umuntu ari mu kazi uko yakambara kose nta kintu byaba bitwaye ese abakomisiyoneri bambara nk'abari mu bukwe oya namwe uzi ko tutagiye oya mu- reka ibyo tubivemo data muri abakomisiyoneri turashaka inzu twarirutse imisozi yose twabuze inzu ariko baturangiye ko hari imbere hari inzu nziza ntabwo mwatugeza mukatwereka izo nzu inzu uretse n'imbere twe turazifite hari etaje igeretse kabiri hari kadasitire hari konoshi hari inzu y'icyumba na salo hari n'intuze y'icyumba kimwe mutibayiwa n'iza karihari ubwo ngubwo mwega bitewe n'inzu mushaka n'amafaranga mufite murabagiriza ahubwo mushaka inzu yangahe kandi dushaka inzu ya 200 ya kadasiteri iri mu gipangu urumva yego ifite dushe mu nzu nyine namwe murabyumva inzu nziza cyane za kadasiteri 200 nimba hari inzu hari iyo dufite ya 300 ahubwo irimo ibyumba 4 toilette 3 dushe 2 na saro na saramanje bamwe mwumva byava 300 twayibereka nta kibazo ahandi mufite iyindi yangahe siko ngiye ahubwo mu ntangaje kadasitire y'ibihumbi 200 ariko nta ntugakabe ubu sinzi zisigaye zenda kuri urwo rwego nk'uyu mudugudu ikintu bita inzu cyafashe n'intera basi se iri ahantu heza iraneza mu gipangu ni kuri kaburimbo do unyerera ngo uhita ukandagira mu nzu kundamuramba mawuja beza 400 ndamufite nk'abameze nk'ibintu mufite amafaranga ariko ko ndaba musa nk'abantu batubura buriya muri abakomisiyoneri bya burundu shandi kubona wagira ngo oya muratubura n'uyu muhungu ukuntu ameze abatubuzaga bagaga ku muhanda aba nicyo bita bakamugi abana bo kwivuko kavukire Buriya babazi mawuja rero kuva hasi kugera hejuru mawuja rero kamabyera buriya mazu mwebwe mushaka yose ni pa twita tubahereza okay gati gihe n'akarusi mushaka umugabo twamubarangira ako n'akarusi barashaka amazu n'amazu ibyo by'abagurugu afite ababajyana afite aho bajyana nzu twega ahubwo mutubwire mufite gahunda twigendere twereke iyo nzu ariko kugera mwihuta cyane rero turagera twihuta cyane mutaratubwira izo nzu niba mufite n'amafaranga amafaranga mose mwiza zose turababwira urabona twaba tubuze amafaranga koko turashaka inzu amafaranga yo turayafite muduwaza ushaka kwishyuza mbere oye buriya na vanse ubanza ugafata vanse ese nagenda nconje ubundi iyo uri kujyana n'umukomisiyoneri mugura amazi yo kunywa yaba anywa akantu gasembuye kakamugurira ndabona ngurira ibisogorora hano byanyumvira baba mabuja uvuze nabi ndabona nta kigenda cyane ariko inzu turaziba oya mutwereke inzu ibyo mushaka byose turabibakorera inzu turaziba none se gute muri kuvuga ngo tugende turagenda se gucyo gusa niyo tugende mutwereke inzu hanyuma tubanze ariko abakomisiyoneri bubu babaye iki mwawe uri kwishyuza ngo tubanze tubagurire ngo amazi n'iki mwatweretse inzu dushaka muri izo nzu zose turabereka iyi turashaka inzu ya kadasiteri kandi y'amafaranga 300 iyo nzu ntabwo mwayibona twe twabwiye ko ari 400 bano bakomisiyoneri nta gahunda bafite ariko ubu ni abakomisiyoneri bandi twabona reka twigire nta gahunda bafite mwimujyana twege turabarangira inzu iyo kadasiteri nakubete iri zaramuze cyane rwose numvisha ngo mushaka iki murashaka iki turashaka inzu uwo nije bavuze nije mukomisiyoneri wanya ure ntiziva mu amazi kwe nije bavuze etaje enegisi kadasiteri zose zirahari murashaka inzu bwoko wabona ari umutubuzi ushaka kubatubura zifite zose ariko iyo ushobora kuba ari umukomisiyoneri wanyawe dore amasa neza baramudutwaye we adutwaye ku mugati wambwa we tukavuna umuheto katsindwa n'Imana